abakunzi b’igicaniro TV turabaramukije tubahaye ikaze kandi turabibutsa rero kujya mukora sabusikurayibe mugakora layike na she kugira ngo ibiganiro nk'ibi igihe byaba bisohotse namwe mu ba bambere mu kubibona hanyuma kandi kudukurikira kwanyu ni iby'agaciro tubifurize rero ibihe byiza amuherereye kumwe na damien nkaka dame nkaka turaganira ari mu gihugu cya canada ngewe jide rubasha ubabavugisha ni mu gihugu cy'ubongereza ko rero ku gicaniro TV Bwana nkaka ntongere ngo uhe ikaze ku gicaniro TV nk'uko bisanzwe hanyuma kandi ntangire nkwifuriza nawe kunogerwa n'ibihe turimo murakoze cyane jide kandi nishimiye kongera ugana nawe kandi dushimira cyane abantu b'igitsiniro inama batugira kenshi n'uburyo baduha ibitekerezo byubaka bidushima turi kumwe nabo buri gihe cyawe murakoze cyane nk'aka rero aho ngaho muri canada aho muri canada hari inkuru iri gucecekana irimo kuri za televiziyo z'igihugu iramiranyura mu binyamakuru by'icyo gihugu none ibinyamakuru bimwe bivuga ururimi rw'ikinyarwanda nabyo byatangiye kwandika no kuvuga kuri iyi nkuru ariko uko bayivuga barayivuga ugutandukanye. iyi ni inkuru y'umupolisi waba waratawe muri yombi n'inzego za Canada bavuga ko umupolisi ufite inkomoko mu rwanda umupolisi ufite inkomoko mu rwanda witwa irindatuje yaba yarafashwe baravuga rero ngo ko uyu mupolisi wo ku rwego rw'igihugu yaba afite amabanga ya polisi ya kanada ngo yabaha leta y'u rwanda ikintu rero kirimo kandi kitigeze kivugwa na leta ya kanada n'icyo ayo makuru yavu yaba amaze n'icyo ayo makuru yamarera u rwanda n'icyo ayo makuru ikirimo ariko hatangiye rero abantu bamwe batangiye kujya muri ry'agaca basimbuka bavuga bati dore twarabivuze dore ubu ngubu ibi ngibi byo gufatira umupolisi biradushimishije cyane hakumwe iteka ikintu cyose kije cy'u rwanda iteka bakigendaho ugasanga barakira bashimishije iyo hariho akantu k'ingorane kabaye witwa rero david himbarare mu ba mbere batangiye kuvuza iya bahanda avuga ko ashimishijwe no gufata umupolisi ufite inkomoko mu rwanda ubu se bimaze iki kwishimira gufatwa k'umuntu akavuga ngo rero ngo uyu mupolisi uyu mupolisi ngo yaba ari umwe mu bagomba aho ari kuba bamugirira nabi ehh nkaka wowe iyi nkuru wayumvishe iyi nkuru wayakiriye ute ese ibivugwa aho ngaho bingana bite hanyuma ibya dabidehimbara byo urabivuga we igihe mbaho nanjye nawe namwumvise ku rya Amerika cyangwa kuri bibi bisi ihari ngira ngo ni mo muri ibyo ngibyo ibinyamakuru bamuganirije rero igihe cyose inkuru zikiri mu iperereza zikiri mu bigezacyaha nta makuru mba mbifitiye kubivugaho kubera ko biba bifite ababishinzwe twizera inzego z'iperereza inzego z'umutekano z'iki gihugu ejo ireka mu bwira iki gihugu iyo kigira iyo kigira gikoresha ibirego by'abantu bahimbara baturega aha ngaha twese dufite amazina ndende muri izi nzego z'ubutegetsi bw'iki gihugu umuntu wese uvuga ukuri uvuga ikibazo cy'u rwanda agisobanura ko kiri akanavuga neza n'ikibazo cya canada imibanire y'ibihugu imibare y'abanyarwanda ubundi ubwiyunge bwacu uwese ubivuga wese bamubonamo ikindi kindi bamubonamo ubarwayi bamubonamo ubahiga uyu mupolisi ari muri ya canada akorera iki gihugu cya canada niba yafashwe mu byo bamukurikiranaho ibyo ni ibibazo byabo bari bukimure ariko sinzi impamvu bigomba kujya kugenda mu buryo bwitwa yuko ngo yakoraga leta y'u rwanda ngo yavugira u rwanda ngo ari amakuru yatanzeyo aya makuru ni aya polisi ya canada yaha u rwanda ese u rwanda rwayikoresha iki ntabwo ntabwo ntarengwa bitendeho kuko tutegereje icyo ubucamanza bizakora biza ubugenzacyaha n'inkiko uko biza ukubaza urubanza nibwo tuzagiya tuvuga kuko aba kabiru birukanga ejo bagasanga ibyo bamuvugataribyo bazasubira ibyo maraibyo atari ataribyo kuko inzego zgihugu z'ubutabera zikora neza habamo ubushishozi so nubwo bushishozi dutunze twese hangaha uri umuturage mo igihugu agenda ku mategeko yizereza inzego z'uburyo bw'igihugu twese turi poroteje igihugu nk'umuturage wese w'igihugu rero iyo bajya kuvuga bakavuga ibi bakavuga ibi ntushaka kumenya ibyo babashingiyeho reka nkurerege ntimbarurenguhe njye twarahuye turaturanye hano turon twarahuye gendana n'ubwo nari muzi uzi kuri ishusho media mubona aho ngaho ndagenda musuhuza harangikiriza turaganira gatoya bahita anyereka nawe ajye kwicara afite umudamu bajye kwicarana naje kumenya ko n'umudamu nuko ariko uwihinga ruvuga ngo wowe umubonye wampuwe sinzi uburwayi afite imibereho afite sinzi ko ariho umubonye wampuwe y'ubuzima ari sinzi niba arihimbara uvuga nka wa wundi witwa witwa rena mugenzi wo mu bwongereza uyu wanyawongaho wiga amafaranga mu rusengero impamvu yatanze n'ukuntu adashobora gukora kuko aho yakora leta y'u rwanda ibigaga urabyumva aba bantu banarwa gukora akazi banarwa gukora ibibatunga ngo Leta y'u rwanda irabahiga Leta y'u rwanda ifite umwanya cyo guhiga Leta y'u rwanda ifite umwanya cyo guhiga Rene mugenzi niyo wamwohereje kujya kwiba mu rusengero ariko david Himbara aba agomba kubungu anakuze ngira ngo imyaka mirongo irindwi n'itanu agomba kuba yirengeje yesi ari muri za mirongo irindwi aha muri pansiyo nubwo ntazi pansiyo yuko ingana ariko ni muri pansiyo akavuga ati rero aba ni bo badutumye ubwo ntabwo nange nkuko babivuze iyo biri mu nzego z'iperereza bikaba biri mu nzego z'ubutabera umuntu niko abirekaryo ariko icyo tugiye kuvuga tugiye kuvuga ku byo david himbara yavuze wavuga ko ngo nta kindi cyari kigamijwe ngo ari ugushakisha ngo abangaba batavuga rumwe na leta ngo ku buryo ngo baba babahiga ngo ubwagize imana ngo ndetse yavugaga ko ngo akihagera ngo ariko ngo hari kuri guverinoma ngo iya mbere iyo avuze ngo iya mbere ni iyabanjirije iyiriho dore ko iyo ariyobowe na steven harper uyu ntabwo yari prime minisitiri wa canada ngo yo yari yaramuhaye abamurinda ngo noneho yaje kugira gutya ngo ajya muri south africa ngo ariko ngo agarutse ngo asanga ngo zahinduye imirisho ngo noneho haragiyeho justin trudeau noneho guverinoment ya justin trudeau ntabwo yo yakosedeye kumurinda ngo noneho ngo akaba ari ngaho ngo ari umuntu ufite ubwoko yari yaraguze ngo ni inzu aho muri canada ngo yaba yabaye yo kuyigurisha no kugira ngo batamenya aho ntaba none uwaburambe uti atuye hano turaturanye ni ukuvuga ngo abantu bazaho aba rero kandi nta buragira icyo amutwara reka mubwiribyo ni ngombwa gusuzugura inzego z'iki gihugu kuvuga yuko ngo ngo leta ya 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 agarararikirmo ya mpamvu yabamurinda kuko ifite ari bucucu na leta y'u rwanda ariko urumva ibyo bintu ibintu biciriritse cyane bitagombe imibanire y'ibihugu ishingiye ku muntu nkurukumbi ntayibaruru uyu nguyu uri mu myaka za mirongo irindwi ibi ni ibintu biciriritse cyane reka ndi nkubwiraho ubu burya hari umugabo utwawe hano uturuka muri leta yopi nabi mbimubwira byumve nzi ko azabyumva aturuka muri leta yopi yarambwiye ngo ngo ni ku mugabo witwa hembaro mpuzankenda mpuzi ariko icyo gihe ntidutora turahura nabona kuri televiziyo kuri maradiyo no ku n'ibyo yandika ati njye twariganye muri univerisite hano aratsindwa nyuma yaho ajya muri afurika y'Epfo twongere guhura ambwira ngo ni dogiteri ni ukwiyambwira ni ku mugabo inzi n'amazina ye tuziranye ni ukwiyambwira ati n'umva nk'aha aho twahuye tambwira atriti ku rwanda cyane kandi mfiteho imishinga ikomeye cya za faramasine nire nose iyo mishinga ya farumasi yawe ariho ihurira politiki y'igihugu nubatugire ngo ndiyo mu ishoramari ntabwo ndiyo muri ibi ngibi arimo kumbwira atari ko urabona asa nkaho afite ibibazo birebire cyane ntiyahe ni uwo nguwo ukubwira nose yakubwiye ikindi niba nta cyakora muri iki gihugu yari umujyanama wa perezida wa repubulika akabura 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 muri Canada hano atazakoropa akabura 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 ibiti kuko yari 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 akabura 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 atagira akabura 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 kugira ngo leta Canada imutunge imuhe n'ayo mafaranga amutunge iki gihugu kukibeshya birakomeye cyane kuko kuvuga ngo nta ngo ngo arahigwa na leta y'u rwanda ngo niyo mpamvu ngo ari mu nzu ifite seriva eee sekirite amasaha makumyabiri n'ane makumyabiri n'ane aribo bagenzura gusa bamugenzurahimbara umusaza iyo irenga mirongo irindwi ariko ayo mafaranga ikanadikira amafaranga kuko atoroshye aba bantu kugira ngo be atire kuri sosiyete nk'iyo pansiyo agomba gushaka impamvu ituma ari aho ngaho kuko ntakindi yashobora gukora kuva hava i rwanda ari ahantu yigeze kuba akora partime nyuma yaho baramwirukana ari aho ngaho gusa amagamangako ni mu myaka mirongo irindwi ushinzwe ariko ibyo yakora se ntacyo ariko ko hariho ikibazo gikomeye cy'uko ahakora hose bamwirukana kuko ngo na nyuma y'uko ava mu rwanda hari aho yagiye gukora muri etiyopiya ariko naho ntabwo byakunze naho ubanza baramwirukanye yaba ari ikibazo cye muri etiyopiya se naho afite afite abamurinda si muri afurika se hari na banki yasabyeho akazi n'uko banki amwimye ngira ngo ni bade banki ya afurika nde ngira ngo yasabye akazi nawe barakamwima kandi yagomba kujya gukorayo kandi mbere ku ngoma ya steven haba ndetse icyo gihe na bwo yari kugira amayisikoti ya guverinoma ya canada yamuhaye akabagera muri etiyopiye cyangwa muri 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 gana hari bafite bafite gana cyangwa buri kinafaso cyangwa code of wari sinzi niba niyo iriya banki iri y'afurika nawe se yari kugira na uyu mugabo abamuzi bavuga ko yasabitswe n'ibiyobyabwenge babwenge bidashobora gutuma atekereza neza nk'ikigaragara ahubwo akwiriye abaganga akwishyura igihugu kiravura none we ari ikintu yambwiye ahubwo ni iyo ntibyagiye nkubo kuri ijuriyamere cyangwa ibibisi yavuze yuko ngo ahora afite ubwoba kuri leta y'u rwanda ngewe yarambwiye ngo ahantu aba yaranongera gatoki atidura imbahoho hejuru ati kubera ko ati nabo ibange nabutuvirimo ntibashobora kumenya aho muherereye ati nabagasikarubu nimbu cyane Toronto nuko yambwiye duhagararanye atidura imbaho hejuru kuko yahangerekeza abayigize uko ashyizeye imyaka hafi itanu mbera kovide tandatu irindwi mbera kovide gatoya cyangwa mbere kovide nda nimusiporo ngende uwo muntu abavuga bavuga imwe agahabwa na leta y'u rwanda agahugura muri canada ubona ni ugusuzuguriza inzego z'iki gihugu ariko none niba adafitiye komfiyanse abo bavukana umuryango we uwo muntu se hanyuma akaba agenda abwira nk'uko ubu nguko yari akubwiye kandi atakuza akaba akubwira ati dore wamba arahakwehererekane akubwiye n'ibibazo bye uwo munsi urumva ikibazo cya sekiriti ye cyaba gifite izihe mbogamizi niba abwira umuhisi n'umugenzi ubuzima bwe niba umubwira n'ibintu bakoresha kugira ngo babone ibatunga ariko ubundi nta nimwe afite muri iki gihugu kuko iki gihugu gifite inzego z'umutekano gifite inzego z'iperereza niba hari umuntu uhigwa muri iki gihugu ni abo mo imbere ari gukora konfiyanse ifite inzego z'ubutegetsi z'iki gihugu nta muyengera na busa hari abagenzi batwahuye kuri lucky sho ipfingiye ndi muri siporo umugoroba turahura arambwira ati niko ati nkakuru waho nindaho eeeh buriya ujye utembera pe hanze ahangaha abantu bose bakakubona ndabona abo bantu bose ni n'abandi uvuga bambona n'ibandi atabona bose njyewe batakubona neza ariko njyewe ntabwo njyewe n'abandi ambagiza turabiseka turabiseka icyo ushobora kwereka ni uko iki gihugu gifite inzego zikora nta mupolisi ugomba kujya ku rugo rwa buri muntu ibyo ntabwo bibaho bavuga ko aho ngaho muri canada buri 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 kona y'umuhanda hari polisi sitasheni ko nta kintu umuntu rwose yaba ko anyetime ahongaho uba ushobora kuhagera bakagutabara ko rwose polisi aho ngaho ihari ku bwinshi mu buryo bwo kuba yafasha umuntu ese yaba ariyo mpamvu nyine bitanakenewe ko hagira abarinda umuntu nkigero ino nkigero ino ahangaha nange gutura ahantu bita regent park abanyarwanda bari bahatuye bahatuye eeeh ahantu ni denger zone ni ahantu habi cyane ngo rwose aba amabandi banavuga n'igihugu kimwe cyo muri afurika ntarengwa uvuge izina ngo ni bahuzuye bafite abana benshi ngo ariko ikindi ikindi cyiza cyaho ni uko abapolisi bakanya baca aho ngaho bazenguruka muri patruri ndabona se aho hantu hazengurwa abapolisi kugira atari atariho nabahugu kuko ari ho batekanye aba polisi ba hano bameze nk'ab'iwacu ni abantu baganira ni abantu utabaza icyo ari cyo cyose bakagutabara ushyira no guhamagara telefone ye hano ni nayini wani wani nawo tuvugiya baba bakugezeho urumva so ibyo ni ibintu byoroshye cyane ku buryo umuntu atabitindaho kuko izi nzego zirakora nawe himbara afite ikiyumvikamo wowe bwite amakosa afite wowe bwite mu mutima we roho ho mbi buri kubunga ikakujyana mu ndago mbi cyo kibazo afite ariko kandi umenye yuko ibyo avuga biramutunze ni cyo cyonyine kuvuga nabi u rwanda guhora yandika akandika abeshyira u rwanda akritika rwandeya akritika turizime y'u rwanda akritika buri kintu cyose u rwanda rukoze avuga ko ngo amafaranga rugaragaza ngo rwinjiza kuri buri kintu icyo ari cyo cyose ngo atari byo wakazaniye mibare akigira rero umu ekonomisite kandi urebye igihe amaze adakurikira ibyo mu rwanda mu by'ukuri yabaye depase ntaho yaba nta kintu yaba agifite aheraho icyo ni n'icyo ni uko ibi byose aba avuga nyine ababikora kugira ngo hagire uburyo abasha kubaho nta kinera icyo ngicyo ni ukuntu kugira ngo bamutunge bumve ko igihe hari aturike iminsi nta kindi ndagira ngo nk'aka akanya gatoya dufashe kugira ngo tuvuge kuri ibingibi david himbara yavuze abantu batazajya bumva umuntu avuze ikintu nk'icyo ngicyo akavuga ati koko wa muntu bafashe kuko yari uwo gukora ibingibi we ntahantu bihuriye reka turindire tuzumve inzego zibishinzwe icyo zizavuga kuri uyu mupolisi n'ibyo yaba koko yarakoze ariko himbara we nareke kwita mu mata nk'isazi ahita avuga ko ari we wari ugenderewe cyangwa se abandi nka we ntabiba bihuriye ntibagafatirane ngo noneho abanyarwanda babayobye bagire ngo koko ibyo bintu biba byabaye nk'aka rero niba nakuniganye ijambo ndagira ngo ngushimire cyane habaye hariho rero ikindi kintu wakwifuza kuvuga umwanya wawe wenda ikintu ntarengwa ntabwo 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 nugutuma uvuze wenda araza kongera kubera aturenga twese muri iki gihugu abyongereho bo ngewe icyo nizewe gusa izi nzego z'iki gihugu ko zitagendera ku marangamutima n’uyu n'urwango runaka ni inzego zikora neza kandi dushima cyane bo wenda ikintu twaza gusimbukiraho wenda ufite umwanya twajya muri niba wabigenye simbizi by'uko twavuga gato muri congo n'abatanzaniya n'abarundi cyane cyane ngewe iyi ntambara jude dutekere wabivuze neza ngo ikiganiro wakoze mu kanya uvuga ko iyi ntambara itageti n'u rwanda nagushimye cyane ikiganiro cyawe ni ni ikiganiro kisesenguye neza kandi kifite ibitekerezo by'ukuri ukuri kuri uku nguku urakoze cyane iyi ntambaro iri muri kongo u rwanda u Rwanda rwagiye guhiga fdr u rwanda rwafashe mventura rutanayifasha ariko iyi ntambaro irareba u rwanda irareba iratureba ijana ku ijana kuko niba ijambo rivuze umwami niba umwami wa kongo n'uw'ubururu bavuga ngo tugiye gufasha aba tujye kurasaba abe hanyuma turase tugiye gukora na leta y'u rwanda kuko kuko tugiye gukora mu rwanda iyo ni mesaje ivuga n'umukuru w'igihugu nta wundi ufite ijambo rirenze iri y'umukuru w'igihugu rero ukabifata ukumva yuko nk'abantu baza mu gihugu bakabwira inzego z'igihugu ngo biriya bavuga ko n'ubu mbyiteho ahubwo niba bafite ikibazo bashaka ko dusinzira ishyamba rikazatugwa hejuru icyangwa nuko turi maso tubikurikiranira hafi ni nayo mpamvu ibiganza duhora tuvugana na jide n'abandi duhora dutekeza kuri kongo kuko ibyago bya kongo ni ibyago byacu umutekano muke uri hakurya iriya abari kuri tageti ni u rwanda iyo witegereje izi ntiramu zose ziri hanze aha basizuye bavuga u rwanda bashyigikira ibitiho ngo bumva arenda bumve no kubashyigikira kongo bavuga abaza bavuga ngo fdr yaciye ibintu ibi byose icyo bagamije ni kimwe rukumbi bagamije ku umutekano w'igihugu cya mbere barabona barabona urugendo baza mu rwanda barabona abashoramari baza mu rwanda barabona amanama abera mu rwanda afurika y'epfo na tanzania muri afurika y'epfo niyo yari muri afurika na egypt mu myaka ishize nibo bari abantu bakira amanama mpuzamahanga ubu rwanda uko tungana nyamara jenoside yakorewe abatutsi tuseke ko twakiriye amanama ya karundura mu gihugu bimwe mu bihugu byo mu karere ntibiyabona neza ikindi bimwe mu bihugu byamata ibihugu biriya ibyemezo u rwanda rufata rujya gufasha ibindi bihugu kugira ngo bive mu byago by'imitwe y'iterabwoba tukabafasha kugira ngo bagire sitabirite y'umutekano stabiritse ekonomi kuko iyo bagize umutekano ni ekonomi amata itangazamakuru mpuzamahanga baba batangiye kujya bavuga ngo u rwanda rwigize jean wa africa umupolisi wa w'afurika ari amagambo arimo ndarimo ukabyumva ukumva ko hari ishyamba baduhaye no harimo ishyari harimo n'urwango kuko batangiye kuvuga ngo u rwanda rwagiye gufasha central africa kuva mu bibazo by'intambara n'ubwicanyi ariko ngo turimo turasabura santara afurika bikavugwa n'ibihugu byagisahuye kuva mu myaka mirongo itandatu n'itanu ishize santara afurika itigenze izamuka n'akanona kamwe muri ekonomi yako kubera ko ihora mu ntambara kuva ku witwa nidara opulenza wabavunye kera mu myaka ishize n'iyende reba izina rye bavuga ngo iyajyaga yica abantu akabagira nabi akabagira igitsina ndera za mbogamu mukasa ukuntu yavuyeho kuva ikirya gihe abamushyizeho niba bamukuyeho bakamusimbuza abandi mu mpuvu z'amaraso abaturage bicwa buri gihe kiriya kibazo kiri muri muri turavuga wenda ibintu bigari binini cyane aho u rwanda rwemeze muri kiriya kibazo kiri muri muri umutekano mu cyo wari uhariye abaturage ahantu hagana n'u rwanda ngira ngo inshuro zigeze kuri ebyiri zisimbize nabyumvise abaturage barimbutse bava mu byabo ubu baratuje bari mu byabo baravuga ati u rwanda murakarama hari abantu batumva ikiriya gikorwa nubwo ari igikorwa cyo gahaboderigado ni igihugu ni ahantu hashobora kuba harutse u rwanda nk'inshuro nk'eshatu ariko gahoderigado nyine nk'uko bizwi ni ahantu h'abagazi habagaze nyinshi hakaba peteroli iteka rero nyine iyo habayeho ikintu nk'icyo ngicyo ni nayo mpamvu abo baterurisite baba bahatera ni nayo mpamvu bari barahafashe barahagize indiri yabo ni uko hariho sapote z'ibihugu ziziba biba byabafashije kuko uh, baba bagiraho baturuka baba bagira ababaha izo ntwaro baba bagira naho bagira uh, gusubira inyuma no kuvuga uh, ababagaburiraho bituruka inkomere zabaho zigana ibintu nk'iby ariko eh, nanone ibyo bintu bakuraho ngaho surse nabyo bikajya kuri abo bantu igihe rero u rwanda ruvuze ruti mureke dutabare eh, urumva ko harimo ababihomberamo batitaye ku buzima bw'abapfa kuko baba bashaka kudeturiza aho hantu ku buryo nta muturage uzahagaruka kugira ngo hatagaruka nuko apfa mirongo ikenda ku ijana yabirira abyeyi be byo muri mozambike bituruka muri tanzaniya mirongo icyenda ku ijana iyo bapfuye rero abandi baragenda bakukipa aho hantu abandi abandi bagahunga ntibazagaruke none nyine u rwanda aho rugiriye rugiriyeyo rukongera ruvuga rute reka dukore ibishoboka byose abaturage bari barahunze bagaruke mu byabo reka dukore uko dushoboye n'abahuye inkomere z'iyo ntambara bakabavura wabonye ko batangiye kujya babakora buri kintu cyose imiganda barayikoze amashuri barayakoze amavuriro barayakoze abana bariga noneho rero ugasanga icyo gihugu cya muzambika kirashima cyane ubutwari bw'ingabo z'u rwanda kuko abaho hantu bahabonaga ntaho hatazongera kuba igihugu cyabo ntabwo rero ibyo ngibyo nyine bishimisha bamanitse uwavugaga bitewe n'ibyo bakuragamo ariko bitewe cyane cyane nuko isi ivuga urwanda kuvuga ngo bimwe bavuga wavugati hari abaye bivuga neza bavuga bati dore rwanda rwakoze rutya kuko urwandaubitu byeekeanye okugarua umutekanouauaunumaze kubikora muri haiti muri muri Sudan rumaze kubikora za Darfur umaze kubikora muri za mari muri Central Africa rumaze kubikora ahantu hose kugera kugho za no kuvuga ngo rero icyo kintu iyo cizwi kikamenyekana gityo hariho ibindi bihugu bibigiramo ikibazo bakavuga ngo ariko aba bantu baraje bava muri ya myaka mirongo itatu ishinze barapfuye batagira igihugu aho ba aho rwose n'igihugu cyabo bari bagiye kucyomeka ku bindi aho batageraga na busa habe n'inzara zo kwishima none uyu munsi iyo habayeho guhagararira ikintu gikomeye nibo bahagarara dore barayobora frankfufoni dore za banki ya banki wavugagaza bade ejo bundi bari bayiyoboye dore ukagenda uvuga ibi ni bibi ni bibi ni bibi dore commonwealth y'iwabo dore nba igihe iwabo dore iraza nayo ntuza za by'amagare ibintu byose biri iyo babitekereje rero ibyo bintu byose uko bigenda bikurikirana bikurikirana kandi ari byinshi inama za interipore zibera mu rwanda indege ibaye ejo bundi none iragenda afurika nzima uburaya uh <-huh>. bumaze nta ejo bundi iratangira igihe urumva za washingitoni igeyo urumva ejo bundi igihe igihe mu bushinwa so ibyo byose iyo batangiye kubitekereza baravuga batari kubigenda bite mu kanya gatoya kugira ngo igihugu cyubake gutya buriya rero iyo umuntu atemera ikintu kiramusesereza kimerara nk'iho hariho rihagaze mu mutima rityo buri kibazo ni kimwe rero ni uko ibyo u rwanda rukora ntabwo ari maji ni ugukora ni ugukora gukoresha amaboko gukoresha umutwe gukoresha ubwenge ntabwo ari maje n'abandi babirwanya bagubye gukora aho gukora ni cyo kinyere kibikiza nkubungubu wavugaga rero kuvuga ngo u rwanda ngo rwange gufasha muri mozambiki ariko noneho rutangiye gusaha umutungo wa mozambiki bikavugwa n'abagashakabuhake bahavunze kubera umutekano muke wabaye muri santerefuka n'ukunguku bakabivuga gutyo nta kindi kigamijwe nicyo ngicyo icyo wagamije ni kimwe wabivuze no gukora mu kiganiro cyawe yuko no gusitabiriza u rwanda tageti n'u rwanda kugira ngo nibura badukerereze muri iryo terambere naya manama ateganyijwe niyo kubidi mpande iteganyijwe nibura habemo ikintu cy'ubwoba abantu ntibaze hanyuma nabo ibyago babyubaka abakererewe gatoya kubaka amasitari abakererwe gatoya kugira rubine ngo babone aya manama bazamukireho turi mu gihe iherereye iki ntambara urabyumva amahoteli yo mu ruhengeri amahoteli ya kigali agire impungenge amahoteli ya rusizi agire impungenge ntikibagabishe na kindi kutera ikintu cy'ubwoba cy'icyogazi mu gihugu ni nako bashyira amatangazo ku mugaragaro ubu rero ni ikibazo cyo muri abarundi gushyira abasirika ku mupaka kugira ngo nibura nirya nyungwe abakiriya bagire ubwoba hano no ku itangazamakuru ni icyo bigamije nta kindi hagati hateretswe n'imana n'agahungabana nkaka urabona ibyo byose ni ibintu byagiye bikorwa bareba ariko batabyitayeho bagiye kubona babona ibintu bihagaze byabayeho babona hoteli za uribuka perezida wa repubulika avuga ati nyabuna ni mwubacya amahoteli abazajyamo bazaboneka akongera akavuga ati nimushake macumba atariko murabona igihugu nk'iki ngiki kitagira ibitanda mirongo ingahe magana abiri abantu bashobora gukora ati ubu ngubu umubona tubayeho dute abantu baratangira barubaka za hoteli ziba inini iziciriritse e hirya eh, no hino bazishyira ahantu hose uretse no muri kigali ziragenda zigera no mu ntara none reka nkwibutse gatoya bati ni mukora y'amanama amasare ama y'amanama <laughs> ya none dore ho sitade sitade iruzuye ibyo ni ibintu ati ubu nibwo ajya avuga ati ntimurebe eh? bya bindi twibaza ngo bizakoresha abandi bizajya mu bandi none murebe ntabwo mubona ko buri muntu wese ubu ngubu yishimiye ibikorwa twakoze amana amata utede diplomate yego buriya iyo ku isoko imara imyaka itatu itatwita nta rumwe kugeza ubwo perezida wa repubulika agira inama leta iyo leta yayifashe ikayishyiramo ikayubaka neza ikayivugurura tukareba ko amafaranga atazavamo ayo twashyuyemo mu gihe cyakurikiyeho abashyitsi bazaga mu rwanda kirya gihe abakora za filime abaza gutemba u rwanda kugeza ubwo utere iba yuzuye bituma noneho na mbere yubakwa neza na miriko ine barayubaka neza n'ahandi bagera hazamuka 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 icyo agenda byibuka hari hari diporomate hari diporomate noneho nyuma kandi akantu gatoya cyane muri icyo gihe habagamo n'imbeba nyinshi byari byarafubye none wo hagahita haba akantu kabagamo utubuga tubiri twa tennis noneho wagera hirya ahagana ku kigo cya gisirikare habaga akandi hoteri kitwaga kafe impala noneho bafata diporomate bafata ako kantu kabagamo utubuga twa tennis bafata aho ngaho habagamo ikibuga cya basikete n'agahoteri kapfuye kitwaga kafe impala ibyo barabifatanya nibyo byaje kuvamo serena serena ibibayeho serena ibitangira yakira abantu ibintu biratangira bifata uburyo ni gahoro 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 serena irarari wigira imbere gatoya guhorana na marioti wakwigira imbere gahoro Hotel uzabaye ni nyinshi cyane ariko ibyo byose rero buryo bwabwo byo kugira ngo babi babihindure bahita bavuga bati dore amabuye muri kongo dore ibyo akora dore arubaka imihanda dore aratanga elekiterisite dore arubaka za hoteli dore amabuye byakoze none bakavuga bati u rwanda nta kindi rukora ni ugukurura amabuye ngo rwubake igihugu cyacu ubu noneho batangiye kuvuga bati muri gabo derivado dore ibi ni nibi ni bati dore niyo mpamvu kuko ntibashobora birabananira kumva ko bo babifite ntibabashe kubaka ibyo bintu ifoko bashaka motif byarabananiye ariko nanone ababishoboye bagomba kubashakira impamvu babigezeho ntabwo rero bashobora kwemera ko ari amaboko y'abanyarwanda ntabwo bashobora gutekereza ko ari ibitekerezo byiza by'ubuyobozi buyobora abaturage bati nyabona nimugane hano ni mukora ibi abantu bakabikora ni amabanki gufasha abanyarwanda bakabaguriza bagenda bishyura ni ibintu byinshi cyane byabaye muri iyo myaka mirongo itatu nibiriya bajya bavuga bati twebwe ntitukwiye kugenda ntitukwiye gutambuka dukwiye kwiruka kandi ntabwo dukwiye kwiruka gahoro dukwiye kwiruka cyane kugira ngo dufashe dufate abandi batubangirije kugira ngo tubashe gukuramo ya esheke y'imyaka uko burya muri jenoside uretse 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 do uretse muri jenoside yakorewe abatutsari abantu bapfuye yego ariko mu bapfuye hafi mu benshi b'abanyabwenge abadogiteri abaprofeseri muri za univerisite hafi y'urubyiruko rwinshi uyu munsi rwagombye kuba ruri gukora ibindi bintu byinshi cyane kuko urubyiruko n'urugwiro bararwinshi hapfuyemo abantu b'abahanga benshi b'abanyenyeri bashobora gukora bari gukora ibitangaza nabo abandi bari bari bishya abaturage barahunga noneho umuntu akavuga ati ibyo byose tugomba gukora aratarapaje abagiye baragiye ariko abahari ni ugukora tugakora n'ahawe kuko hariho igihe twataye ubwacyo hari amaboko y'amanyarwanda atagi hari ko utarafuye nyine yarahunze hari ibitekerezo byakagombye kuba biri hamwe bikabyara ikintu ibyo byose rero abahari abahari dukore ahabo ngo byabaye nibyo ubona bituma u rwanda rumeze kuri abantu n'ibyo bashobora kumva icyo gitekerezo cyangwa iyo batacyumvisha rero bagishakira inyito ni nayo mpamvu tujyana ku musozi ni nayo mpamvu jude imbaraga abanyarwanda bakoresha bubaka igihugu cyabo ni nazo mbaraga bazarenza bubarinda igihugu cyabo abazabikinisha aho ariho bazatuka aho ariho hose ntabwo bazamenya inkobe ya baku ari hari ikintu kirwa aha aha hejuru ndakubwiza ukuri bari ibyo bakinisha twaravunitse bihagije twa icya gihugu cyaratuvunnye bikomeye ntabwo tuzasiga abana bacu ku gitutu cy'intambara mu karere oya ntabwo ndi umuntu wafata ibyemezo ariko ndasoma ndakurikira ndi mukuru w'imyaka yanjye aho igihugu cyaturutse turahazi aho twakivunye turahazi aho kigeze turahazi naho kigara aturahazi abakinisha kugitobera waba uri mu gihugu waba uri hanze y'igihugu aho ngawukinisha yaba ubunyamahanga azagira ibibazo bikomeye cyane jidi oya ibyo uvuga ni mm -hmm. ukuri uh abanyarwanda imbaraga bashyize mu kucyuba kandi nazo bashobora gushyira mu gukirinda kandi icyo kintu abanyarwanda baragihuje ariko kandi nanone igihugu cy'u rwanda ni igihugu kigenda ibintu byose kibigendamo n'umutuzo w'ubushishozi mu kanya mu nama zirimo zibera adisabeba wabonye ko nubwo havuzwe amagambo adashoboka ariko wabonye ko perezida kisekedi yabonanye na perezida w'u rwanda bahanye ikiganza batya reka ndeke kuvuga ibyavuzwe mbere tureba ahubwo wenda ibyakozwe icyiza ni uko habayeho imbaraga zikomeye cyane za perezida lorenzo wa wangora habayeho n'izindi nama zarebaga nyine na none ibireba mu burasirazuba bwa kongo harimo nyine biriya bihugu byose birimo za sawusafurika Burundi n'ibindi icyiza rero ni iki uko iteka gushyigikira amahoro nicyo cyangombwa gushyigikira amahoro nicyo cyangombwa iteka u rwanda ruravuga ruti ku twabazwa ibitari ibyacu ariko aho twatanga umusada kugira ngo ibyo bibazo bitungane turi tarare kwa musaza n'ibirya rero nyakubahwa perezida wa repubulika uba ubona akora marigre ibyo baba bavuze marigre ibyo baba banditse ariko iyo bibaye ngombwa aravuga ati nta ngorane sapoti yange ku byerekeranye n'amahoro mu karere ndahari reka rero tubitege amaso turebe icyo bizatanga mu kanya wenda baraza no kuvuga ibyagiye biva muri izo nama muyaya yari arangije gutera utwatsi avuga yuko ngo iriya nama yahuje perezida wa repubulika na perezida wabo ko nta ntakizamara ntakitanga icyo bagamije ni ukura savisi vitore bakayikura mu gihugu hanyuma bakayikurikira nabi hose kuri tweete mukanya ni icyuma rero nanjye niba na muyaya akora ko kongo guverinoma ya kongo ntabwo ari itekereza ibikora ikora iratekererezwa umunsi abayitekerereza bazayigira inama yo kujya mu nama bakaganira izacya bugufi ko bavuga ko bazarwana bafite abarwandirira batiriwe uru rwandano rwabo abarwandirira umunsi babaretse bakabaga ati mujye mu nama uganira bene wanyu babakungumane wumve ntirwa cyangwa se uganira n'u rwanda kugira ngo umwuka mubi mukureho bidakwiyeho kwa mvu nturwa mugomba kugana nk'abakunguane wanyu ku buryo bwanyu ubumutse kenshi gahinda yazaza yiruka avuga ati mureke tuganire ariko uko afite abamutekerereza bamufatira ibyemezo ntazabivamo biriya arimo ni ukubuzabuza ni ukwifotoza ntacyo na kimwe ntabwo ntabwo na ntabwo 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 ari guhana ikiganza n'undi perezida w'ikindi gihugu mu buryo bwo gukemura ibibazo wowe inyuma ukajya gutwitinga uvuga uti ntacyo bizamara wowe uri minisitiri ntabwo urindiriye ko we agira icyo abivugaho mu gihe kimwe kiri gukorwa igikorwa kimwe kiri hano wowe yari wabanje watangiye kwandika ibigaragaza ibiri mu mutwe ko ibyo bakora byose ntabwo ari bo bafite iz'abo nyungu ntabwo niba ntambara kumera kuriya marigire ibi byose tubona hari inyungu babifitemo umuntu atamenya ibyo ari byo urumva nk'uko tuzi ko ya mitwe yose magana abiri mirongo itanu irenga ba nyirayo ari bariya nyirayo abayobozi ba nyirayo ni abadepite ba nyirayo ni abajenerari iyo ugiye ureba gahoro gahoro buri mutwe ufite umuyobozi hariya wishyigikiye mu rwego rwo kugira ngo batangire bicukurire n'imbaho amakara ibintu byinshi cyane amamesa hariho ibintu byinshi bafitemo inyungu bariya habayeho rero umutekano hakaba umutekano usesuye ibintu byose bikajya ku murongo ugomba gusora agasura ya leta ugomba gucuruza akishyura ikori ugomba kujya ibyo byose babihomberamo nibyo byo bimwe abishaka ntabwo bashaka amahoro na gato n'agato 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 ikindi kandi ibintu byerekeranye n'amoko nubwo kino gihugu kigira amoko menshi bimaze gufata indi ntera muri kino gihugu bimaze gufata indi ntera ibyo nabyo ni ibintu biri kwangiza kino gihugu ariko icyo twavuga ni iki ni uko ubusugire bw'igihugu cy'u rwanda ni nta ntabwo ntabwo hari ibyo bakinisha hari ibyo bakinisha reka nkurikije urabona muri demeduze barwana na emventura irasada ko ihari bavuze yuko bajya kurwanya imitwe iri hariya force negative bashyiramo emventura bashyiramo na fdr sinzi bagirwa amashyikirwa bavuga ngo turabizi fdr ntibazayikoraho ntukubyarangiye kandi ubu noneho ishyigikiwe na runi ishyikiwe na south africa south africa amanama yabere Sun city yabere petoriya yihuza emventura yahuza san de pe muri afurika y'epfo uyu munsi bagamije kurwanya abo bagiraga inama bahuzaga ikigaragara ni ikinyunge twavuze tudasubira inyuma ni ugusitabiriza u rwanda nicyo bagamije kandi ntibazabishobora ngahe nguko nk'aka reka rero ngushimire cyane umwanya uhaye igicaniro TV mbashimire mwebwe mwari mukurikiye iki kiganiro ku gicaniro TV hanyuma kandi buri muntu ahaherereye mu biciro bitandukanye mwifurize ibihe byiza murakoze nk'aka murakoze cyangwa se mu